Alaikum salam. Oya Jazzy, umuniga wanje umfe no story for vuba ututanga igitekerezo. Yakundanye n'umukobwa kandi umuniga apano yumvuza ariko we ni umuntu w'idini cyane ariko reka turekene no kubishyira ku dini tuvuge mu buzima busanzwe hari ababyeyi bakomplika ubuzima. Urabizi ibyo bintu ko bibaho. Ndabizi kabisa. Umubyeyi akaba atapfa kumva ngo umwana we wenda yakundanye n'umukobwa wenda umeze gutya abafite ibindi bintu byo gukomera mu mutwe we n'indi myumvire isanzwe. Sasa umutipe akundana n'umukobwa aramukunda byata ariko umukobwa akaba afite za tatuwaje. Afite tatu ku mubiri. Umwana w'umusirimu nawe umeze neza cyane. Tuderena n'iki twinshi cyane. N'umukobwa ye uderena twose hano abantu gutwi kose kwarashize fresheri. Basigaye badushyira nahangawe. Fresheri umubiri wose kabisa ziruzuye. Iniga cyangwa umutipe yumva yifuje kumushaka ko yamugira umugore we. Kandi yaramukunze bya hatari ha n'urukundo rurimo hari igihe umuntu agukorera ikintu gishobora gutuma umukunda urukundo ntabwo rugira gahunda subizi. Nkuko turiki ari Mr. Romantic nkuko MC buryo nanjye njya nkunda urukundo rwo renda no kunyica ugize uti ndi mu rukundo pe aha nk'urugero nka gutyo uri mu rukundo ariko ntago ubu ngubu ntago ndaje nk'ubu ngubu sibyo noneho umutipe aravuga ati naragukunze ndashaka kukujya kugushaka umukobwa mujyani wawe umukobwa tipe baramushima baravuga ati bantu bonye umugabo mwiza imana iragukunda alhamdulillah rabbil alamin sibyo tipe ajyanye umukobwa iwabo papa arambwira ati vuga uvuye aho yikarashi kugira ngo urwaye yikarashi uri muzima wowe ufite ubwenge buzima kuzana hano ba kadibi kandi umutipe ewana love yendaga kumusatura nyine afite ni triki tu urumva ariko si uburyo noneho nkunda abana yanjye none ikibazo kiragira kiti ariko ndikumva ibintu sa vibre ariko ubu murasi yu have received ya muyango kuko muyango yavuniye ibiti mu matwi tuvugana uri kubyumva triki umutipe wanjye byamucanze turavuga se fate risike n'ubundi ko ababyeyi banjye ntazabashaka nitwarire madamu wanjye kuko nkore ubuzima nkore life yanjye cyangwa numvira ababyeyi dore nibo bambyaye bandeberera ibyiza wenda nta wamenya iyo niga cyangwa uwo mujama wamugira iyihe nama kweri ubukwe bwo bugomba gutaha okay simbizi yumvira ababyeyi avuga ati uzi ikintu gihari cyo imbere ya byose buriya ikintu kitarimo umugisha w'umubyeyi ugikuramo ikintu bise Suzana Suzana yize ni umwaka w'isi yose oya nta mwaka ewa umubyeyi atagishyizeho ibiganza oya nawe atwikira reka kubwira gusa nanone sha bitewe n'ukuntu ngiye nikundira rwose ngiye umukobwa nakunze mba urumva ari ikintu waza umbwira ruji ngoma kubera hano kimtindo birimo kazi nsanze akumbe azi yo kimtindo tumara deze ubwo se wagwanye ekutoka gisir umwere kitiki witsaza ma internet nyinshi ariko mfite n'izindi za muyango uzi teni ya brand ho ahubwo muyango azanakwambike iriya brand ya mama yake bro iriya brand ni tiye kitu na grifa gera rake iriya usubije ho kimikos tema mba gufungirana ariko ariko se bari kaze ubwi iyo ni bwoko ki hano ingi na cyo kumasura ingi dese kimikos ni kindi kinyi uyi ashore eh hano bro umva nyine nkubwire nyine ngira ndi kuvuga ngo bite n'ukuntu nyine twa tuvuga nyine ku giti cy'umuntu nyine ngiye no kumubebe ngiye mba namukunze mana nagerageza nkumvisha ababyeyi banjye nta kugera ibaze mu nanubwira tumye yinjira yamuvumiye ku ntoki eshanu nabwira rero ababyeyi banjye niba koko mu nkunda reka nkunda n'umuntu nshaka nkunda nese ubwo bizaba nzabyirengera n'ubundi niwe tunyinge tugiye kubana ntabwo ari mwebwe mwebwe mu mpego hayidi gusa ibindi byose ntacyo ntabwo nzabasaba utuzi
ntatuzi nzaza kubasaba ngo umugore ngo cyane none gutyo uba wihenuye ndagara kwihenura ariko nyina rukuntu umubyeyi mwumvisha ko umwana umukunda kwa iyo ngiyine umuntu ibantu mibyishimo kabisa mese njye aho mushaka nari bwishime kweri katurareba ku bitekerezo by'abantu yemwe no mujama yakora iki kweri no mujama yakora iki turi turi charging turi charging turi charging waje uyu ugo yumvise n'ose kandi twose byo yire tugeze niwe wabazaga tugeze yabana nibwo yibuye aho singi nubwo tsinzire nako nubwo tsinzire sina nakumva none hello my crush uryohe bizu ndagukunda cyane peni lina urakoze lina nese kugiye kugirira inama uyu muntu assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh wa alaikum salam ndo umuhungu nakumvira ababyeyi ikintu umubyeyi atashyigikiye byanga bikunda ntibamara igihe kama wazazi hawajabariki ndoa hii hamwezi kuwa na furaha kubwiye ariko icyo gisukaho cyo cyumuje byivuze ijyambere nibyo nabyo ijyambere nibyo numva niba ababyeyi batabihaye umugisha ntago byagera nyine ntago nta byishimo byabaho hari benshi nzi byabayeho bagashakana ariko ntibarambane namureke azabona uwo bakwiranye babane bihabwa umugisha n'ababyeyi ni Asuma Nyakabanda urakoze Asuma waruzi ko buriya nyuma y'Imana haza umubyeyi ari umubyeyi ariko se nanone kuki Imana yatumye nyine kuki Imana yatumye habaho ko habaho iyo time yo gukundana umuntu agakunda undi nyine urumva Imana ya kuki Imana yabahuje mbere na Imana yakoreye mu babyeyi ba urumva nukubwa nkuko nawe ujya nyine kuki Imana yaguje nubwo kuki taguhuje nundi kuki uwo mwanya ari we erega buriya no gukunda ni amahirwe ni tombora habarega no kugerageza ariko turiki nta muntu uri force amo gukunda ukamureba eba ukabyifura like so jeez kandi mo breka zongi niki se wibuke ku munara buje ariko nyine ni kiri cyane urabizi ko buri gihe uvuze ibintu nka biriya oya jari bita ibintu bitabindura isura rero mbabarira aho ngaho tube tudevi nyine naguhaga urugero rw'uko hari igihe wayumva mu biba ngombwa ko hari ikintu kibaho nyine kibaho for gukunda n'impano no gukundwa n'impano ikintu cyose kibaho kubera impamvu sibyo ufite ko ari nko kugerageza birebe wenda nuze yawe resistance yawe cyangwa iki maybe wenda urebe n'ukuntu ubyitwaramo witwara muri situation runaka ariko atari umuntu uri destined kubana nawe kandi rebera abantu hano ndabona banditse bonsoir ndi rubavu turi kumwe rwose DJ Trick wa indirimbo ya PRFC nyituye abafana ngaho ahituye abafana ubwo turi karaza kukurebera umva buryo uwo muhungu nave mu by'iwabo ashaka umugore none si wabo bazamubyarira gutyo okay none si wa mwana azabyana na papa we nanye nabivuze ariko nyine habeho ubwumvikane ubwo bwumvikane iyo bwanze sasa dukeneye demokarasi itame maripa inama nagira uwo mutipe nuko yakumvira umutima nama we azane umukobwa yakunze kuko iyo mumaze kubana musigarana muri babiri mu nzu kandi niwe muba mugiye kubana saba ababyeyi kandi baba bagomba kubaha amahitamo yawe ni Giselle Masizi ndagukunda MC thank you so much may God bless you aho se byuza kintu wumvishemo ndabyumvisha kabisa ushobora gusanga papa we yara nuko kandi message isho gusanga ari nk'umuntu w'inshuti yacu yanditse kuko cyangwa ari nka Dani kuko iyi message ushobora gusanga papa yarakoze iki ariko bana wanjye buryohe umeze ute wambaye neza thank you so much Tricky ni Sara na mureke Sara aravuze ngo wapi nta mugisha ariko rero njyewe se nanjye mvuge teko byaragaragaye ko iyo mvuze njya ku ruhande rubi ariko se byagaragaye bite kuko iyo mvuze mbese hari umuntu waguhaye idari aravuga ati wowe buri gihe uvaho ubwo ni namwumvise cd umwe buri g4 umwe buri g bya papa Nagaye purpose. Owe, wow, happy, happy. Oya. Njyewe bitewe n'ukuntu nkunda sha namushaka pe ibindi bikazaza nyuma ibyishimo by'umuntu na mahitamo ye. Kumva? Bisa nibyo koko? Ibyishimo by'umuntu na mahitamo ye.
Nima mpisemo gushyiraho tatouage nuko ri feelings zanje uzayikunda uzankundira nyifite azankunda nyifite turike ugira tatouage oya eh ya mahina bajye basiga wa mama musengana mami turike akose kushaka kushaka kunkura kubashuka Kristo bandi umukristo bandi akristo dusengana usikushaka kubanshituraho umuregewe mwankunda mutankunda nzaza nsenge bashwe okay ati mwiriwe habeho ubwumvikane hagati y'ababyeyi n'abana ako wamwaniye business w'isisho ishowe mu babyeyi ako tutuma wenda nka mama akamwambira ati mami hari arwose ngeze hanze gushya ngindobwiye ko ndi umwana mwiza n'ikimenyimenyi barabona ko mfite umubyeyi wa VIP ndi presenting buriya iyo ugiye gushaka ngo urambagisa n'ababyeyi ngo rero nabyara ukuntu babanza bakumvikana cyane rwose turiki mbaba bungiye nawe rero dufite ikibazo oya mabo ngiyewe ntakose ko turi kwishutura ntakuza ngiyewe no kuvuga ni ikindi kigiye da kwishite mu gihe ngo cyangwa ubundi kabisa ntago ndi kumenya ni wasesa muduha buryo ndagukunda cyane uryo yegurangire umuntu uzakubera umugore ni mwiza mwaba muberanye mbabaro ndangire ima nyoye mimi ah Mbanye umugore wenge uye nari mfite urumva ubivuyemo ndashaka uwo nguwo uwo nari mfite niba nshaka guhindura mbabarira umwo nguwo papa kuko uyu nguyu bambwiye ko ngo ari nkurangire umuntu uzakubera umugore ni mwiza mwaba muberanye mumpe mbanza ndangira ariko se wabuze umugore uri kumwe na muyango kubera ntabwo njyese nabuze umugore none se ko numva wasabirije ndose ndasabirije no barampaye ndaki wegera muyango nta kintu zigeze oja ntago nje mfite mfite okay kuko nyine ukuntu numva bisamye bisa nkaho bambwiye ko karite yari ari none se na muyango nawe karite nawe afite karite wese yaraguhaye byibuze ya ngo ndaje mbo kabiri oya ariko nyine urumva goya nta kintu karaka nuko nago batwa muyango ngiye twagiye tubinyana fite umuntu ako yarukunda ariko yo niba namufite ariko naje kira gushaka gusunikiraho bwati wewe petit keretse wenda baye namufite gusa kula maisha petit ngiye rije simugire ryo buzima azasunikira ariko nyine trubex nase umushimira iki umushimira kutanywa cyujiste ko ubushiba muyango muri ubuzima yakoze iki gituma ubuzima buba isukari mwego se mwego nyine yanyeretse direction ya life erego nago umuntu umushimira kubera ko hari ukuntu yabigenda fasha ugire gusa nta kintu cyakomeye eh gusa boya uracyari muzima cyane kuri ubwo bwose naho ibindi byihorera ku deshapa ahubwo dore umuntu nashimira umuntu bita Fiston Neymar niwe ewa Neymar kabisa byibuza se wara saluti oya no ye ariko turi mu nzira nziza z'amajyambere uzi kusaza imigeri nana nana idafite nakadomo ibintu ni moke moke ntabwo twihuta okay sigo naba nshya narurike hey MC Andriki njye inama namugira nuko yamureka kuko nyuma ye yazaregreta kandi byararangiye akaregreta iki se wenda wenda muhungu washatse amukosho myiza ese housing y'umuntu numuntu wari we bihurira yobondi appearances biratandukana cyane gusa hari igihe usanga umuntu afite appearance nziza afite n'umutima mwiza ari umwana mwiza ariko ni bake oya si bake hari n'igihe barahari abana beza barahari bro sha barahari kabisa asa neza umutima kandi no kumubiri sha barahari ndi umuhamya wo kubihamya narababona beauty in and out kabisa narababona ndi umuhamya wo kumuha oya iji Asa ya babus batuzi kariho kuki bushaka kunyinjirira ngo ya babushaka eski ine nawe ni yes igas wa aga zifti meze gutyo aha ubwo ni siji ah dirije okay tukira ntsa ngomba ngomba tuki dufata umwanzuro tuve kuri iyi topic ako we nawe nabwo uvuze ikintu byumva nabwo byiriwe ko ufite umuseke yo kuvuga bakavuga ngo je mabamba ngubwiye bashiki wacu abantu ukajye ubitaho cyane wowe jiba wowe bro
Jiba wowe umuntu uzakwangira ne numuceri umuntu uzakwangira opinion yawe wose uwawe mureke nkuko buri abantu uwo bakubwira ngo opinion zawe ngiki hari abantu bazigukundira kuko ati ahubwo ewana bobos ni we wacu bro kuratanda Chubes bashiki bacu bigireho ibintu bisho ibintu bishoramo sisawa MC ndabasuhuje ababyeyi dufite barakaye umujinyi ukomeye n'umusaza Hashimu kiramuruzi barakajwe n'iki se kandi ababyeyi barakaye baturakariye se ko Hashi baturakariye twebwe se oya ababyeyi nyine barakariye abakobwa natwe ariko se nkiniga nanjye ariko ari gihe wenda bashobora nko kunjyana kuvuga ngo niyogosheshe ubu noneho reba nk'umubyeyi afite umukobwa ufite ati waje sinakubwiye bya bintu byawe doruzanye na rasta wewe rero kuko n'abantu batureba bari muri salo umubyeyi ariko we n'umukobwa we bicaranye tatuwaje ari tatuwaje agahita avuga ngo edido ubusabura umugabo uyu ni wowe bari kuvuga rega ntugire ariko tatuse buriya arenga icyo ukunda upfa kuba hari inshingano nyine wujuje ufite imyaka y'ubukure ntabwo ukiri umunyeshuri ntabwo ugisaba wenda mu rugo ayiyo tatuwaje ayaguhindura akawigi urumva aya transporo mama mereza ngiye wenda iyo wimenya se ngo umubyeyi yakubwira ngo reka gukora iki efo mukubyerega bari umubyeyi bro nyina bari umubyeyi nubwo wabusha waba warashatse umubyeyi bakigufiteho ubasha ibyo byo nibyo ibyo byo nibyo ariko se abazifite tubatera amabuye oya nitu yabatere kuko ni amahitamo y'umuntu kandi niba don't judge book by its cover bien nukajye judging umuntu ngo ukuntu asa ngiki utubona n'umutima wawe nabantu barata nuko wasanga ari utazifite wiyogoshesheje igipara wagize iki ariko ugasanga mu mutima afite amashyari nk'igihumbi urumva abantu babarije amahoro imihara hemu ari umuhemu yirirwa aha bakariye abana barakariye abana bishora muri ibyo nicyo yari ari gusobanura wa muntu yari yagarutse so ngewe rero ikintu nabivugaho niba umukunze mujyane teteje no hasi araharyama twari umuzigo sakindi zabayibaruka uzabatumire baze mu bukwe niba okay nuko ngiye mbyumva sha ariko nyine sha nanone ako kantu ngiye kavuzwe kuko ikintu kiri umugisha w'umubyeyi nako kibandeho nyamuneka oya nyine nako umugisha imana ni ibi ariko uzi kubyara umugisha wa mbere ni ukujya kumuririra uzi ko kubyara umubyeyi watazaza ngaterure uruhinja rwawe cyangwa se kuguhemba oya no gukora ubukwe umubyeyi ntaze nabyo umwana akazakura ni ubukoze tushi akazakura atazi aba grandparents gukora ubukwe ku munsi ubukwe hari ibiseke bitangwa so wari uhari njyewe ubukwe narabutashye bwinshi cyane n'ikimenyimenyi wacuranze no muri Bridal Shower umudije rukumbi ufite amateka yo gucuranga muri Baby Shower nese ko hari ahantu bari bagiye kunumira mu kiriyo ngo nze ncuranga ni ukuri kw'imana bigeze kumbwira ngo cyo kora ngo ushyiremo ngo twatune ngo dutuje mu kiriyo bro nahise ngira ubwana avuga ati simari rwose ndarwaye ako Baby Shower none ngiye guhita nca agahigo ko kuvuga ngo nawe namwe naracura Baby Shower mbese ari Baby Shower na Bridal Shower utarinze uvuga ibindi ngo Bridal Shower okay none se ari Bridal Shower nawe Bridal Shower kurusha wedding umushaka wongera uvuga ibindi byose Bridal Shower n'akabari Bridal Shower Bridal Shower na takeover aya 50-50 kabisa kuko urumva Bridal Shower yageze kuri urwo rwego none se n'iki kintu wabonye Bridal Shower na Mushyoma Joseph Bridal Shower don't say reka wowe ujya uvuga ntabwo waje muri Bridal Shower y'umuyango bro n'iki sobo nyuma cyatumye wumva ko Bridal Shower ari ubuzima byihorere njye simbivuze nzabivumba noneho Bridal Shower y'umuntu bita Keti Keti felicitation yari ibarutse ejo bundi kabisa umuhungu rwose kandi Keti Bridal Shower gusa igihe ari cyo mabo Bridal Shower irayoboye none se buretse gatoya njyewe yangwe buretse gatoya Atletico Madrid
Atletico. Ugateranyaho na uvanze nandi babu yakwangirije hose. Na Breda Shaw. Ariko urumva aho ngaho narangirijwe. Ka Breda Shaw nta kintu kimwe nigeze ngira. Habe na gito. Nari ndi mu bwisanzure nishimye urumva. Sivuze se. DJ waduhaye. Nise DJ umva shu. Shatazogi abakobwa ndabakunda abakobwa nabantu bose badibyishye mu buryo mwecyo muzima imana yatiremeye ibirema byibyishimo pepe akuzi ko wiriwe ngupfa ngo amurezi ari nyine abahungu bimuze kubwira ukagira umuntu turi soft umva shusha sha wampaye inundirimbo sibyo ewa aho ngaho utizi baguye cyo kunywa wari ese sha baguyesha nge nkubaza gute ni wari finyeze Well, I'm good. Je tukira gahera kina gatoya. Ndakagira umva kubwire ngo usabe indirimbo. Eh. Urayima. Ndashaka no wahala ya Damaco. Eh Damaco ko tudufitanye ifoto. Efo. Yes. Damaco ari kumwe na Econ na Runtown. Urumva? Sha tricky. Ndumva abantu babiri batwandikira bakagusaba uturirimbo gahita tubaha nona. Asubagize abantu babiri nona abahita basaba indirimbo DJ Tricky gahita zibahereza. Ako bibaye byiza akaba ari nk'akaririmbo wenda uri buture nka. Gusa abakobwa bose ahantu muri ndabakunda kandi abakobwa twabavuyeho oya ngiye still ngiye abakobwa nabo rwose abakobwa ndabakunda cyane okay niba ari umuntu ufite dushaka abakiriya niba ari umuntu ufite baby bride shower atumire dufite DJ wa makeya kandi acura ari wa make cyane none aguhenda niko bakuru wa clientele eh ni mu bwego bwo kwa nawe utancitse bakaje no umva 20 rya rya yamadorari eh